gitabo Uwifuzwa Ibihe Byose, igice cya 79, birarangiye. Kristo yari ataratanga ubugingo bwe kugeza ubwo yari kurangiza umurimo yaje gukora, maze ubwo yendaga gutanga, yavuze n'ijwi rirenga ati, birarangiye. Yohani igice cya 19, 30. Yari amaze gutsinda urugamba. Ukuboko kwe kw'iburyo kandi ukuboko kwe kuzira inenge kwamuhesheje intsinzi, kandi nk'umuneshi yashinze ibendera rye ahirengeye ibihe byose. Umunezero wasakaye mu bamarayika bose, abijuru bose bishimiye intsinzi y'umukiza. Satani yaratsinzwe kandi yamenye ko ubwami bwe abubuze. Ijambo birarangiye ryari rifite ubusobanuro bwimbitse ku bamarayika no ku batuye amasi ataracumuye. Ibi byarabarebaga kimwe n'uko natwe bitureba, yuko umurimo wo gucungura umuntu wari urangiye. Nabo basangiye natwe imbuto zo gutsinda kwa Kristo. Igihe Yesu yapfaga, nibwo kamere ya Satani yagaragariye neza abamarayika hamwe n'andi masatara cumuye. Umuhakanyi w'ikirenga yiyambitse umwambaro w'ubuhendanyi ku buryo ibiremwa bitacumuye bitari byarashoboye gusobanukirwa neza n'imikorere ye. Ntabwo bari baramenye neza imiterere yo kwigomeka kwe. Satani yari ikiremwa gifite ubwiza n'ubushobozi, maze aza kwigomeka ku Mana. Ku byerekeye Lusiferi, Uwiteka aravuga ati, wari intungane rwose wuzuye ubwenge n'ubwiza buhebuje. Ezekiyeli igice cya 28:12. Lusiferi yari umukerubi utwikira, yahoraga mu mucyo w'Imana. Niwe wari ikiremwa gisumbye ibindi, kandi niwe wari ku ruhembe rw'imbere mu kwerekana imigambi y'Imana ku batuye isi n'ijuru. Amaze gucumura, ububasha bwe bwo gushukana bwariyoberanije, kandi byari bikomeye gutahura imico ye kubera umwanya ukomeye yari afite mu ijuru. Imana yari gushobora kurimbura Satani n'abayoboke be nk'uko umuntu ajugunya akabuye gato ku butaka. Ariko ntiyabikoze. Kwigomeka ni kwagombaga gutsindwa hakoreshejwe imbaraga. Gukoresha imbaraga biboneka mu butware bwa Satani gusa. Ntabwo inzira z'Imana ari zimwe n'izo. Ububasha bwayo bushingiye ku kugira neza, imbabazi n'urukundo, kandi gusakaza ayo matwara nibwo buryo bukoreshwa. Ubutegetsi bw'Imana bushingiye ku migenzereze itunganye, kandi ukuri n'urukundo nibyo biranga ubushobozi bwabwo. Wari umugambi w'Imana gushyira ibintu byose mu mutekano w'ibihe bidashira, kandi mu nama yo mu ijuru hemejwe ko Satani akwiriye guhabwa igihe, maze akagaragaza amahame ubutegetsi bwe bushingiyeho. Yari yaravuze ko amahame ye aruta amahame y'Imana. Igihe cyaratanzwe kugira ngo Satani ashyire mu bikorwa amahame agenderaho, kugira ngo abaremwe bo mu isi no mu ijuru nabo babibone. Satani yashoye abantu mu cyaha, hanyuma umugambi wo gucungura umuntu ushyirwa mu bikorwa. Mu myaka 400 yose, Kristo yakoraga umurimo wo kuzahura umuntu, naho Satani we yakoraga umurimo wo kurimbura umuntu no kumusubiza ku rugero rubi cyane, kandi abatuye ijuru barabyitegerezaga. Igihe Yesu yazaga muri iyi si, imbaraga za Satani zaramurwanije. Kuva igihe Yesu yavukiraga i Betelehemu, uwo mugambanyi yakomeje gushaka uburyo yamurimbura. Mu buryo bushoboka bwose, yagerageje kubuza Yesu gukura mu bwana bwe, kumererwa neza mu busore bwe, agerageza kumubuza gukora umurimo we wo kwigisha no kwitanga nk'igitambo gishyitse. Ariko Satani yaratsinzwe. Ntiyashoboye na rimwe kugusha Yesu mu cyaha. Ntiyashoboye kumuca intege cyangwa ngo amubuze gukora umurimo wamuzanye gukora hano ku isi. Uhereye mu butayu ukagera i Karuvari, umuraba w'uburakari bwa Satani wiyungikanyaga kuri Yesu, ariko uko warushagaho kuza ari mwinshi, ni ko umwana w'Imana yarushagaho kwisunga ukuboko kwa se, kandi agakomeza kugendera muri iyo nzira y'umusaraba. Imbaraga zose Satani yakomezaga gukoresha ashaka gutsinda Yesu, ahubwo zarushagaho kugaragaza neza imico ye itagira ikizinga. Abatuye ijuru n'abatuye mu yandi masi batacumuye bakomeje kwitegereza iby'iyo ntambara ikomeye. Nimurebe uburyo bagize amatsiko menshi yo gukurikirana ibikorwa byasozaga iyo ntambara. Bitegereje igihe umukiza yajyaga mu gashyamba ka Getsemani, igihe umutima we wari uremerewe n'ubwoba bw'igihe cy'umwijima cyari cyegereje. Bumvise atakati, data niba bishoboka iki gikombe kindenge. Ubwo yatandukanywaga na se, babonye afite agahinda kenshi karenza ko yari afite igihe yarwanaga n'umutima yenda gupfa. Yabize icyuya cy'amaraso, maze ibitonyanga byacyo bigwa ku butaka. Inshuro eshatu yasenze isengesho ryo gutabarwa. Ijuru ryananiwe kwihanganira ibyo ryabonaga, maze ryoherereza umwana w'Imana intumwa yo kumuhumuriza. Ijuru ryitegereje uburyo Kristo yagambaniwe, agashyirwa mu maboko y'abicanyi, akoherezwa mu nkiko zitandukanye, ari nako akubitwa kandi agashinyagurirwa. Ijuru ryumvise abamugiriraga nabi bamuseka kubera ko yavukiye mu bakene. Ijuru ryumvise umwe mu bigishwa yakundaga mwihakana, agombye kurahira ndetse no kwivuma. Ijuru ryabonye ibikorwa biteye isoni bya Satani n'uburyo imbaraga ze zakoreraga mu mitima y'abantu. Mbega uburyo ibyo bihe byose byari biteye ubwoba. Umukiza yafashwe mu masaha y'igicuku ari i Getsemani, bagenda bamuteragana, ava mu ngoro y'umwami akajyanwa mu rukiko, ajyanwa inshuro ebyiri imbere y'abatambyi, inshuro ebyiri imbere y'urukiko rukuru rw'Abayuda, inshuro ebyiri imbere ya Pilato, inshuro imwe imbere ya Herode, arasekwa, arashinyagurirwa, akatirwa urwo gupfa,
kandi ajyanwa kubambwa yikoreye umusaraba uremereye cyane, ari nako azengurutswe n'abamushungeraga ndetse n'abakobwa b'i Yerusalemu bamuririraga. Ijuru ryagize agahinda kenshi kandi riratangara ubwo ryabonaga Kristo amanitse ku musaraba, amaraso ashoka mu misaya ye kandi abira ibyuya by'amaraso mu ruhanga rwe. Amaraso yatonyangaga ava mu biganza bye no mu birenge bye, maze akagwa ku rutare aho bacukuriye gushinga umusaraba. Ibikomere yatewe n'imisumari yari mu biganza bye byakomezaga kwiyongera kubera uburemere bw'umubiri we. Yakomeje kuniha no kubabazwa, kandi umutima we ukomeza gushengurwa n'umutwaro w'ibyaha by'abatuye isi. Abatuye ijuru baratangaye ubwo Kristo yasengaga afite umubabaro mwinshi, maze agasabira bamurenganyaga ati, "Data, ubababarire kuko batazi icyo bakora." Luka igice cya 23 umurongo wa 34. Nyamara aho hari hahagaze abantu baremwe mu ishusho y'Imana, bishyize hamwe ngo barimbure ubugingo bw'umwana w'ikinege w'Imana. Mbega ijuru ngo rirabona ibiteye ubwoba! Abafite ubushobozi hamwe n'abatware b'umwijima bateraniye hamwe iruhande rw'umusaraba, batera imitima y'abantu kujijinganya mu kwizera kwabo. Igihe Uwiteka yaremaga ibyo biremwa ngo bihagarare imbere y'intebe ye, bari bafite ubwiza n'icyubahiro. Ubwiza bwabo n'ubutungane byari bihuye n'umwanya w'icyubahiro bari bafite. Bari barahawe ubwenge n'Imana kandi bambaye imyambaro ibengerana y'ijuru. Bari abaminisitiri b'Umwami Yehova. Ariko se ninde washoboraga kumenya ko abo bamarayika baguye bigeze kuba abaserafi bahoraga imbere y'intebe y'Imana? Abamarayika ba Satani bifatanije n'abantu babimaze batera abantu kwemera ko Kristo ari umunyabyaha ruharwa, ndetse bituma bamwanga cyane. Abashinyaguriraga Yesu ubwo yari ku musaraba barangwaga n'umwuka nk'uw'umutware wo kwigomeka wa mbere. Yabateyemo urwango no kuvuga amagambo mabi, yabateyemo amagambo mabi yo gutukana. Nyamara nubwo ibyo byose byabaye, we ntacyo yungutse. Iyo icyaha naho cyaba kimwe kiza kuboneka kuri Kristo, iyo aza kumvira Satani n'akanya gato kugira ngo arekeraho kubabazwa, umwanzi w'Imana n'abantu yari kubatsinze. Ahubwo Kristo yubitse umutwe maze aratanga, ariko yakomeje kugundira kwizera kwe no kumvira Imana. Numva ijwi rirenga rivugira mu ijuru riti, "Noneho agakiza karasohoye, gasohoranye n'ubushobozi n'ubwami bw'Imana yacu n'ubutware bwa Kristo wayo, kuko umurezi wa bene data ajugunywe hasi, wahoraga barega ku manywa na nijoro imbere y'Imana yacu." Ibyahishuwe igice cya 12 umurongo wa 10. Satani yabonye ko kwiyoberanya kwe kwamenyekanye. Imitegekere ye yagaragariye abamarayika batacumuye n'abatuye ku yandi masi. Yigaragaje ko ari umwicanyi. Yishe umwana w'Imana, bituma abatuye ijuru no ku yandi masi hose bamuvanaho icyizere. Guhera icyo gihe umurimo we waracumbagiye. Uburyo yari gukoresha bwose ntiyari agishoboye kujya imbere y'abamarayika bo mu ijuru mu gihe bakorera Imana ngo maze arege ibinyoma abavandimwe ba Kristo avuga ko baheze mu mwijima, ndetse bakaba baramaze guhindurwa n'icyaha. Umurunga wa nyuma watumaga abatuye ijuru bakenera kumva ubusobanuro bwa Satani waracitse. Ariko icyo gihe Satani ntiyarimbuwe. Abamarayika bari batarasobanukirwa n'ubusobanuro bwose bw'intambara ikomeye. Ibibazo byari bikubiye muri iyo ntambara byagombaga kubanza gusobanuka neza. Kandi kubwo gufasha umuntu, Satani yari akwiriye gukomeza kubaho. Umuntu kimwe n'abamarayika agomba kumenya itandukaniro riri hagati y'umutware w'umucyo n'umutware w'umwijima. Agomba kwihitiramo uwo azakorera. Satani agitangira intambara ikomeye, yavugaga yuko amategeko y'Imana bidashoboka ko yakumvirwa, ku butabera bwayo budahuje n'imbabazi, kandi ko amategeko aramutse yishwe bidashoboka ko umunyabyaha yababarirwa. Satani yavugaga ko icyaha cyose gikwiriye igihano cyacyo, kandi ko Imana iramutse itanze igihano yaba itari Imana y'ukuri n'ubutabera. Ubwo rero umuntu yicaga amategeko y'Imana kandi akanyuranye n'ubushake bwayo, Satani yaranezerewe cyane. Yaravuze ati, "Noneho bigaragaye ko nta washobora kumvira amategeko, kandi ko umuntu adashobora kubabarirwa." Kubera ko Satani amaze kwigomeka yirukanwa mu ijuru, byatumye avuga ko n'inyoko muntu yari ikwiriye kwigizwa kure y'imbabazi z'Imana mu bihe byose. Yaravuze ati, "Imana ntishobora kugira ubutabera ngo nanone kandi igaragarize umunyabyaha imbabazi." Nubwo umuntu yari umunyabyaha, ibyo byari bitandukanye n'ibya Satani. Lusiferi yacumuye ari mu ijuru asobanukiwe n'ubwiza ndetse n'icyubahiro cy'Imana. Yari yarahishuriwe urukundo rw'Imana kurusha ibindi biremwa byose. Nubwo yari azi imico y'Imana, asobanukiwe no kugera neza kwayo, Satani yahisemo kugendera ku bushake bwe no kwikanyiza kwe. Uko guhitamo kwe niko kwari ukwa nyuma. Nta cyari gisigaye Imana yagombaga gukora ngo imukize. Ariko umuntu yarashutswe, ubwenge bwe bwayobijwe n'amacenga ya Satani. Umuntu ntiyamenye igihagararo n'ubujyakuzimu bw'urukundo rw'Imana. Ibyiringiro bye byari bishingiye mu kumenya urukundo rw'Imana. Mu guhanga amaso imico y'Imana, yashoboraga kurushaho kwegera Imana. Imana yerekanye imbabazi zayo binyujije muri Yesu, ariko imbabazi ntizikuraho ubutabera. Amategeko agaragaza ibiranga imico y'Imana, bityo nta n'agace k'inyuguti na kamwe k'ayo mategeko kashoboraga guhindurwa kugira ngo ayo mategeko ahuze na kamere y'umuntu wacumuye. Imana ntiyahinduye amategeko yayo, ahubwo yitanzeho igitambo binyujije muri Kristo kugira ngo icungure umuntu, kuko muri Kristo arimo Imana yiyungiye n'abari mu isi.
Urwandiko rwa kabiri rw'Abakorinto igice cya gatanu umurongo wa 19. Amategeko asaba gukiranuka, imibereho itunganye, imico itagira inenge, kandi umuntu ntashobora kubigeraho. Umuntu ntashobora kugera ku rugero rusabwa n'amategeko yera y'Imana. Ariko Kristo ubwo yazaga ku isi nk'umuntu, yabayeho imibereho itunganye kandi agira imico itagira inenge. Kandi ibi byose bitangaho impano ku buntu ku bifuza kubyakira. Imibereho ye ihagarara mu cyimbo cy'imibereho y'abantu. Bityo abantu bababarirwa ibyaha byahise bikomotse ku kugira neza kw'Imana. Ikirenze ibyo, Kristo atera mu bantu imico y'Imana. Yubaka imico y'umuntu ikagendera ku mico y'Imana, maze umuntu agakuza ubwiza n'imbaraga mu by'umwuka. Bityo gukiranuka gusabwa n'amategeko kuzurizwa mu kwizera Kristo. Imana irakiranuka kandi igatsindishiriza uwizeye Yesu. Abaroma igice cya gatatu umurongo wa 26. Urukundo rw'Imana rwagaragarijwe mu butabera bwayo ndetse no mu mbabazi zayo. Ubutabera ni rwo rufatiro rw'intebe yayo kandi n'imbuto z'urukundo rwayo. Wari umugambi wa Satani kugaragaza ko imbabazi zihabanye kure n'ukuri ndetse n'ubutabera. Yashakaga kwerekana ko gutungana kw'amategeko y'Imana bibangamira cyane amahoro. Nyamara Kristo we agaragaza ko umugambi w'Imana ibyo byombi ari isanga n'ingoyi, ko kimwe kidashobora kubaho ikindi kitariho. Imbabazi n'umurava birahuye, gukiranuka n'amahoro birahoberanye. Zaburi ya 85 umurongo wa 10. Mu mibereho ndetse n'urupfu rwe, Kristo yagaragaje ko ubutabera bw'Imana budakuraho imbabazi zayo, ariko ko icyaha gishobora kubabarirwa kandi ko amategeko y'Imana atunganye ndetse ko ashobora kumvirwa. Ibirego bya Satani byaramaganye. Imana yahaye umuntu igihamya gikomeye cy'urukundo rwayo. Satani yahimbye ubundi bushukanyi. Yavuze ko imbabazi zikuraho ubutabera, avuga ko urupfu rwa Kristo rwakuyeho amategeko ya se. Iyo biza gushoboka ko amategeko ahindurwa cyangwa agakurwaho, Kristo ntiyari kugomba gupfa. Ariko gukuraho amategeko y'Imana byari gutuma icyaha gihoraho iteka ryose, maze isi igahora mu butegetsi bwa Satani. Kubera ko amategeko atashoboraga guhinduka kandi umuntu akaba yaragombaga gukizwa gusa binyuze mu kumvira ibyo ategeka, byabaye ngombwa ko Yesu abambwa ku musaraba. Kandi uburyo Kristo yakoresheje mu gushyiraho amategeko nibwo Satani yise ko ari ukuyakuraho. Kandi aho niho hazaturuka intambara ikomeye iheruka hagati ya Kristo na Satani. Ibyo Satani bashyize imbere ni ukuvuga ko amategeko Imana yashyizeho ikoresheje ijwi ryayo bwite adafututse kandi ko hari ingingo zimwe zakuwemo. Ubwo nibwo bushukanyi bukomeye buheruka azakoresha ku isi. Ntabwo akeneye kunenga amategeko yose, kuko aramutse ashoboye gutera abantu kwirengagiza ingingo imwe, yaba ageze ku ntego ye. Ko umuntu wese witondera amategeko yose agasitara kuri rimwe aba yacumuye yose. Yakobo igice cya kabiri umurongo wa 10. Iyo abantu bemeye kwica itegeko rimwe, baba bishyize mu butegetsi bwa Satani. Satani azagerageza kuyobora isi akoresheje gusimbura amategeko y'Imana maze akigisha y'abantu. Iki gikorwa cyavuzwe mbere mu buhanuzi. Ku byerekeye imbaraga ikomeye y'ubuhakanyi handitswe ngo, ni uzavuga ibyo kugomera isumba byose kandi azarenganya abera bisumba byose. Azigira inama zo guhindura ibihe n'amategeko kandi bizarekerwa mu maboko ye. Danieli igice cya 7 umurongo wa 25. Nibyukuri abantu bazishyiriraho amategeko yabo ngo bayasimbuze amategeko y'Imana. Bazagerageza guhatira abandi kuyakurikiza kandi kubera umurava mwinshi wo gushaka gushyiraho ayo mategeko yabo, bazarenganya bagenzi babo. Intambara yo kurwanya amategeko y'Imana, ya yindi yatangiriye mu ijuru, izakomeza kugera ku iherezo ry'ibihe. Buri muntu wese azageragezwa. Kumvira cyangwa se kutumvira ni uguhitamo kugomba kuzakorwa n'abatuye isi bose. Buri muntu wese azahamagarirwa guhitamo hagati y'amategeko y'Imana n'amategeko y'abantu. Umurongo ugabanya uzacibwa. Hazabaho amatsinda abiri y'abantu. Imico ya buri muntu izagira icyerekezo gisobanutse kandi abantu bose bazagaragaza niba barahisemo kumvira Imana cyangwa baragiye mu ruhande rw'abigometse. Amaherezo rero umunsi w'imperuka uzagera. Imana izagaragaza ko amategeko yayo atunganye kandi izacungura abantu bayo. Satani hamwe n'abafatanije nawe kwigomeka bazakurwaho. Icyaha ndetse n'abanyabyaha bizarangira, ntihazasigara umuzi cyangwa ishami. Maraki igice cya 4 umurongo wa 1. Satani ari we muzi, naho abayoboke be bakaba amashami. Ibyahanuwe ku mutware w'ikibi bizasohora ari byibi. Kuko wagereranije umutima wawe n'umutima w'Imana, nzakurimbura wa mukerubu utwikira we, ngukura hagati ya ya mabuye yaka umuriro, wahindutse igishishana kandi ntabwo uzongera kubaho ukundi. Kuko hazabaho igihe gito umunyabyaha ntabeho, niko kuzitegereza he umubure, kandi bazamera nk'abatigeze kubaho. Ezekiyeli igice cya 28 umurongo wa 6 kugeza kwa 19, Zaburi ya 37 umurongo wa 10, na Obadi igice cya 16. Icyo si igikorwa cy'ubushake Imana yerekaniramo imbaraga, ahubwo abanga imbabazi zayo basarura ibyo babibye. Imana niyo soko y'ubugingo. Iyo umuntu ahisemo icyaha mu mibereho ye, aba yitandukanije n'Imana, bityo akaba yanze ubugingo. Aba yitandukanije n'ubugingo buva ku Mana.
Kristo aravuga ati, abanyanga bose baba bakunze urupfu. Abefesi igice cya 5 umurongo wa 18 n'imigani igice cya 8 umurongo wa 36. Imana ibaha kubaho mu gihe gito kugira ngo bagaragaze imico yabo ndetse n'amahame bagenga. Iyo rero ibi birangiye, babona umusaruro wo guhitamo kwabo. Kubera kwigomeka, Satani n'abifatanya nawe bose bagomera Imana bakitandukanya nayo, ku buryo kuri bo ibahindukira umuriro ukongora, ubwiza bw'Imana y'urukundo burabarimbura. Igihe intambara ikomeye yatangiraga, abamarayika ntibari basobanukiwe n'ibyo. Iyo Satani n'abamarayika be baza kurekwa ngo basarure ingaruka zose z'icyaha cyabo, bari guhita barimbuka, ariko abamarayika bo mu ijuru ntibari guhita babona ko iyi ari ingaruka y'icyaha. Ari gukomeza kubaho gushidikanya kugira neza kw'Imana, maze uko gushidikanya kukaguma mu mitima yabo ndetse kukazabyara icyaha n'umubabaro. Ariko uko siko bizagenda ubwo intambara ikomeye izaba irangiye. Icyo gihe umugambi w'agakiza uzaba ugeze ku musozo, kandi imico y'Imana izagaragarira abatuye amasi yose hamwe n'abamarayika. Amategeko yayo azagaragarira bose ko atunganye kandi ko adahinduka. Imiterere y'icyaha izagaragara ndetse n'imico ya Satani ijya ahabona. Gutsembwaho kw'icyaha kuzerekana neza urukundo rw'Imana, maze yashyirweho icyubahiro cy'Imana ku batuye isi bishimira gukora ibyo ishaka kandi bakagira umutima wishimira amategeko yayo. Uko niko abamarayika bishimye ubwo bitegerezaga Umukiza ku musaraba, kuko nubwo batari basobanukiwe na byose, bari bazi neza ko iherezo ry'icyaha na Satani byari bishobotse ndetse n'agakiza k'umuntu kari kabonetse, ari byo byatumaga ibyaremwe byose bibaho mu mutekano. Kristo ubwe yari azi neza umusaruro ukomoka ku gitambo cye cy'i Karuvari. Ibi byose byakomokaga ku musaruro w'igitambo cye yarabibonaga, ari nabwo ku musaraba yavuze n'ijwi rirenga ati, "Birarangiye."